kandi byakwitwa ko nyine M23 ifatanyije na Kabila batanze ruswa ku basirikari ba Wazalendo kugira ngo bahereze inzira M23 ifata umujyi wa Uvira mu buryo buyoroheye. Ndiko ndavuga ko nuba tuhaye permission abasirikare bari Kamanyo bogerera Lubumbashi tutasabye na renfort. Abantu babyibukiye ko nandi kubabwira ngo Kabila numwe mu bagabo bafite izina rikomeye muri cya gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umuntu wayoboye imyaka 18 afite ubukungu. Nanababwira ko Kabila kujya hariya muri Goma atagiye kubera ko gusa arakunze M23, yagiye Goma kubera ko afite ibyo agiye kurinda. Ari kurinda ubutaka bwe afite muri Kongo, afite amafamu, afite inzu z'ubucuruzi, afite business zikomeye, hari na business afite mu bihugu by'abaturanyi. Ibyo rero byose ari kugira ngo arebe buryo ya récupérer cyangwa se yakomeza kurengera inyungu ze mu bukungu. J'avais parlé du problème d'effectifs. J'avais parlé clairement des problèmes d'effectifs. Les gens ont dit tout ce qu'ils voulaient. Mais nous avons eu les conséquences. Je crois que tous ceux-là qui étaient à Goma, tous les commandants qui étaient à Goma, ils connaissent de quoi ça retourne. Des régiments qui n'étaient plus des régiments. Mbahaye ikaze mwese mukunda ibiganiro byacu byo kuri The Point Africa. Inshuti n'abavandimwe muri hirya no hino, hari abo tugira bari muri Canada, Amerika, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abari muri Korea ndetse no hirya no hino ku isi. Namwe mwese turabasuje cyane. Ndabasuje rwose mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibahe amahoro n'imigisha. Ariko murabizi tuje kuganira hari inkuru imaze iminsi iri guca ibintu, nta nubwo irabe iminsi myinshi cyane. Nayibonye umunsi w'ejo aho M23 na Kabila batanze ruswa ngo ku bantu bari muri Wazalendo, bityo ngo babone uburyo bafata Uvira. Aka kantu rekanze tukaganireho. Hari ikindi, ingabo za Kongo ziri gucikamwe ibice muri Ituri. Bamwe bavuga bati nta wakongera kwegura intwara rwana bitewe nuko twabonye ko abapfakazi baba biciye ku rugamba batitabwaho. Ibyo nibyo tugiye kuza tuganira. Ntimujye kurengeye kwanza bashyirireho video y'umuwazalendo ari muri Uvira ari guha abaturage amafaranga, ababwira bati aya mafaranga nayanyu ni muyarye. Bari bayampaye ngo mbagambanire kugira ngo M23 izifate kino gice cya Uvira, ariko twanze kuyafata, ahubwo ni muyarye mwebwe mw'abaturage mwe. Reka manze nsome inkuru wenda nyirizina, reka manze nkanyuremo gatoya kugira ngo ntaza kugira ibyo nibeshyamo. In Uvira, Wazalendo civilians militia present 2,100 cash they claim to have received from former DR Congo cyangwa se the former president Joseph Kabila to let M23 rebels to take over the town bordering Burundi. Hano biravuga ngo by'umwihariko Kabila yatanze ibihumbi 200 by'amadolari abihereza Wazalendo iri ku mujyi wa Uvira kugira ngo ihereze inzira M23 ifata uyu mujyi biyoroheye. Kandi uyu mujyi murabizi neza ko ubangikanye cyangwa se uhana rubibi n'u Burundi. Mureke mbashyireho iyi video, niyo mara kureba iyi video ndaje tugende dusesengura ibi bintu, ndaje tugira ibyo tuvuga kuri ibi bintu. Mama yangu Sina deni yako, niko na deni yenu. Niko na deni yenu. tuko nyuma yako. Ndio yego patro.
ubushize nandi kubabwira ko nigeze kubabwira ngo hari igihe bishoboka ko umuntu umwe ashobora gutrikinga cyangwa se ashobora guteka umutwe aya mafaranga ashobora kwezanwa na Kinshasa aya mafaranga 200,000 bishobora gutangwa na Kinshasa kugira ngo irebe uburyo yakwereka abaturage ko urumva hari abari gushaka gukrompa abari Kabila cyangwa se kugira ngo basige icyasha Kabila kuri bano baturage ba muri Kivu y'amajyepfo ariko noneho n'abaturage bo muri Uvira bazi neza ko M23 itaragira mu mujyi wabo nubwo turi kuvuga hari imirwano iri kubera nubwo turi kuvuga hari imirwano iri kuba y'abashaka gufata uriya mujyi ariko ikigaragara cyo ni kimwe nuko M23 y'ubwayo ntabwo ari yatanze amafaranga nkuko ino nyandiko ibivuga ahubwo Kabila yatanze kugira ngo M23 ifate kino gice ariko reka tubanze turebere hamwe ese ubundi nyirizina Kabila niwe watanze amafaranga cyangwa ahubwo ni uburyo bwa Kinshasa bwo kugira ngo yereke abanyekongo by'umwihariko mu gice cya Uvira ko bakwiriye guhagurukira rimwe no kwanga Kabila wahoze ari president wabo abantu babyibukiye ko nandi kubabwira ngo Kabila ni umwe mu bagabo bafite izina rikomeye muri cya gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umuntu wayoboye imyaka 18 afite ubukungu nanababwira ko Kabila kujya hariya muri Goma atagiye kubera ko gusa arakunze M23 yagiye Goma kubera ko afite ibyo agiye kurinda ari kurinda ubutaka bwe afite muri Kongo afite amafamu afite inzu z'ubucuruzi afite business zikomeye hari na business afite mu bihugu by'abaturanyi ibyo rero byose ari kugena kugira ngo arebe buryo yarekipera cyangwa se yakomeza kurengera inyungu ze mu bukungu noneho wanagaruka ku cyo kuvuga ngo ese M23 ifite sidi Kivu yose hoya kubida afite Uvira byumvikana ko idafite igice kiyihuza n'u Burundi kuko igice kiyihuza n'u Burundi iciye mu Rwanda cyo birashoboka kuko byakoro ariko kuvuga ngo baciye muri Kongo byagorana kuko aha bafite umupaka unagendwa cyane unakoreshwa cyane ni umupaka uca za Uvira noneho kuba M23 itarafata Uvira ni kimwe mu bintu kugeza uyu munsi wa none abantu batariyumvisha uko byagenze ariko reka mbashyireho agace gatoya k'umuntu bita Karoti uyu ni umusirikare uyoboye twirwaneho M23 cyangwa se muziko M23 twirwaneho byivanze noneho kuri ubu uyu Karoti amaze imyaka 8 aba muri twirwaneho uyu Karoti ni umunyekongo w'umubembe no umubembe yambwiye ko ari umubembe ndumva ari ibyo niwe muyobozi wa kiriya gice rero niwe muntu uri kuyobora ingabo muri kino gice cya Kamanyola kurinda ugeze kuri Gatogota ariko nababwiye ko urenze Gatogota uri kwinjira mu gice cya Uvira haba harimo ibirometero bigera hafi kuri 80 kugira ngo ugere mu mujyi wa Uvira aha rero uyu mugabo niwe uri kuhayobora yatubwiye ko impamvu kugeza uyu munsi wa none batarafata uriya mujyi wa Uvira ari uko abayobozi ba M23 batarabahereza uburenganzira ngo ni mufate na cyane ko ari ibiganiro biri kubera za Doha n'ahandi ndetse na muri Amerika kugira ngo barebe uburyo iyi ntambara yahoshwa rero avuga ko impamvu batarawufata ari uko byagenze reka tumwumve gatoya mpite ngaruka noneho tugaruka kuri ikintu cyo kuvuga ngo Kabila atanze amadolari 200,000 byo kugira ngo M23 bahereze ruswa Wazalendo noneho uyu Wazalendo yemere gutanga inzira maze M23 ibashe gufata uyu mujyi nabibutsa ko ubundi kirizina kugira ngo umujyi ufatwe runaka haba hari bamaneye ko bagomba kuzenguruka ndetse no kumenya ibirindiro byose by'umwanzi aho biri ibya kabiri haba hanagomba kumenywa neza naho bakwinjirira kuko haba hari ugomba no gutangwa amafaranga aha rero ntekereza ko ari kimwe cyari cyabaye reka tuba twumva iki kintu Karota garukaho namara kukivaho ndahita ngaruka mbabwira uremera n'utabisobanuraho kenshi kuko buriya mba ndi kwitwararikaho kuko ndabizi ko abasirikare bagira amwe mu mabanga batavuga hari icyo fanavuze ati ntabwo ari uko birananiranye icyo mu magambo make nawe uracyemera ndavuze ko ntabwo ari buri Kongo naniranye reka simvuge Buvira ni something little ndiko ndavuga ko nuba tuhaye permission abasirikare bari Kamanyo bogerera Lubumbashi tutasabye na renfort turabizi hariko turi muri hold on y'amakuru y'abanyapolitiki
Karota arakoze nk'uko abisobanuye, avuze neza ko bababwiye ko bagomba gutegereza bitewe n'uko hari ibiganiro biri kubera i Doha, ariko ngo no mu minota itarenze 5 umujyi baba bamaze kuwufata. Nicyo umuyobozi watwirwanaho muri biriya bice bya Kamanyola, Rubyimbyi, gutaruka kurenda ugeze za Katogota, nicyo garutseho. Reka noneho ngaruke kuri iki kintu cyo kuvuga ngo ese ibi miliyoni 200 plutôt ibihumbi 200 by'amadolari Kabila kubitanga afite nyungu ki muri uru rugamba? Icyambere murabizi neza ko kugeza ubu kuba M23 itarafata Sud Kivu yose biracyari ikibazo, na cyane ko buriya na Nord Kivu itarayifata yose, kuko Beni ntabwo irajya mu maboko ya M23 kandi Beni iri muri Nord Kivu. Kumanuka wa Sud Kivu naho ntabwo barafata igice cya Uvira, kandi Uvira Minembwe kuzamuka biriya bice byose hakenewe ko nibura hajya mu maboko ya M23. Hagiye mu maboko ya M23 Sud Kivu yose baba bayifite. Aka rero ni kamwe mu bintu navuga ngo basa n'abantu bari kurwanira kugira ngo barebe uburyo kinibura babasha kuhafatisha. Batarahafatisha kugeza ubu biracyagaragara ko bakigoye cyane cyane na Sud Kivu yose, kuko mu gihe cyose udafite Sud Kivu yose cyangwa se udafite Uvira ntabwo wambwira ngo ufite umutekano za Bukavu. Buriya Bukavu kugira ngo nibura yumve kuri sekiwari cyangwa se ifite umutekano byuzuye, nuko nibura igice cy'ahantu bita za Uvira cyaba cyamaze kuvamo Kamanyola, kuko hari imisozi bita za Ngomo kurinda ugera za Bukavu. Iyi misozi yose ni imisozi, kandi uwaba afite iyi misozi, uwaba afite Kamanyola, uwaba afite Uvira, uwaba afite ibice bindi bitandukanye, kuko ubone ibintu byitwa ibibuga by'indege, ibintu byo kuvuga ngo urabona nk'ikibuga cy'indege cya Minembwe n'ahandi, iyo ufite ibibuga by'indege bishobora kugaho intwaro ziza kugutera, ntabwo waba wizeye ko ufite umutekano ahari hose waba uri, bitewe nuko icyo gihe indege zishobora bya bibuga by'indege bishobora gukoreshwa kuza kugutera. Aha rero kuvuga ngo Kabila yatanze amadolari 200,000 kugira ngo ahereze Wazalendo ruswa, nkuko muri kone umugabo ari kugenda bigaragaza, nukugira ngo reka njye mu mwanya wa Kabila wenda n'urugero mvuge nti ese bundi Kabila ayatanze yaba yungutse iki? Icyo yakunguka nukugeninga, nukugira ubutaka bunini afite mu ijambo kugeza uyu munsi wa none, kuko niba adafite ijambo muri Sud Kivu yose kandi ari nahavuka biracyari ikibazo. Niba adafite ijambo mu bice bya Uvira, niba adafite ijambo mu misozi ya Minembwe, niba adafite ijambo mu bice bitandukanye byo bihana by'ababembe kuzamura, kuko ababembe bahera muri za Uvira kuzamura hejuru, niba badafite ibyo bice byaho ngaho haracyari ikibazo gikomeye, kuko nandi kubabwira ko amatribi cyangwa ibintu by'amoko, abarega, ababembe, ayo namwe mu moko usanga abera imbogamizi imitwe nk'umutwe wa M23, kuko buri umutwe wa M23 kugira ngo ujye gufata igice cya Kamanyola unakomeza unarengeho byabaye ingorabahizi kugira ngo babashe kugera mu gice cya gikirimwe abarega, kuko abarega cyangwa se biriya bice byose birimwe ano moko bikunze kugorana, kuko akenshi ubusanga ano moko afite nk'abasirikare bakomeye mu gisirikare, bafite imiryango yitwara gisirikare, bafite abana babo bashaka kurinda iyo miryango, cyangwa se bityo bita abasivili, cyangwa se nabitangwa iki babitangwa iki local defense zaho ngaho ziba zikeneye kurinda abaturage baho. Abo rero babanyanyagiye mu intwaro ntabwo wakwizera ngo uraza gufata ku gace bikoroheye. Ni nacyo cyanabaye cyane cyane kugira ngo M23 nanirwe no kwita traverse igere za Uvira. Nubwo Karota avuga ngo barababujije, yego nibyo birashoboka ko bababujije, na cyane ko umuvuduko bari bafite byari kuborohera guhita bafata Uvira. Ariko burya Uvira mu byibuke neza ko harimo ingabo z'abarundi nyinshi, yewe badeployinze nyinshi, kuko bizwi neza ko mu gihe cyose M23 yamara gufata Uvira byanakoroha kugira ngo ite traverse igenda igera hehe za Bujumbura. Ikindi kuba za Wazalendo zari ziri Bukavu zaramanutse zose zikerekeza mu bice bya Kamanyola, zahise zambuka mu gihe bumvaga M23 igeze mu misozi mu misozi ya Kamanyola cyangwa se mu kibaya, bahise bataruka bakomereza bageze he za Uvira, bajya kwikusanya ndetse no kugira bubaka igisirikare gikomeye muri biriya bice by'umujyi wa Uvira. Umujyi wa Uvira ugizwe n'udukarite dutandukanye. Ubushize nandi kubabwira ngo Avenue Mulongwe, Avenue Ville cyangwa se Uvira, hari akarite bita Avenue Uvira. Ako gakarite ka Avenue Uvira niko karimo cyane cyane amaduka y'ubucuruzi, ibintu bitandukanye, amahoteli. Hakaza na karite Mulongwe, karite Mulongwe aba mu isoko rya Mulongwe n'ahandi. Hakaza karite Kasenga, karite Kakombe. Urumva aho hose cyangwa se muri ibyo bice byose
ni kimwe mu bice navuga ngo kugeza uyu munsi wa none M23 kuba itaragera muri icyo gice biracyagoranye cyane, kuko ni ahantu navuga ngo umwanzi yakwirundanyiriza akaza gukubita umuntu uri Kamanyora agahita anakomereza naza mu bice birimo za Uvira, kuko buriya Uvira nako Bukavu, kuko Bukavu usibye ikibuga cya Kavumu gishobora nacyo kwifashishwa mu gutabara umujyi wa Bukavu. Gusa kuba noneho waba udafite nk'imisozi navugaga ya Ngomo, udafite Kamanyora, udafite Uvira, ntabwo wakwizera umutekano muri ibyo bice. Reka noneho tugaruke kuri kintu cyo kwibaza ngo ese Kinshasa yo amafaranga ntiyayatanga. Kinshasa amafaranga yayatanga. Kinshasa nayo yatanga amafaranga, kuko icyambere nayo ubwayo irabizi neza ko iramutse yatanze ikayereka abaturage bo mu bice bya biriya bice byaba bimeze nko kwirinda gukora ikintu bita local defense cyangwa se gukora defense locale y'abaturage. Abaturage nabo ubwabo bakijya mu ntambara ngo turinde umujyi wacu, turinde igice cyacu. Harimo Wazalendo, aba ni abaturage bambitswe intwaro, bahawe intwaro, badafite n'imyitozo myinshi ya gisirikare. Hakanakurikiraho Abarundi, hagakurikiraho FARDC, hagakurikiraho noneho hakaniyongeraho n'abo baturage ubwabo, auto defense y'abo baturage. Ntabwo wapfa kuhakira mwe naho hantu. Niyo mpamvu ntekereza ko na Kinshasa ubwayo ishobora gukoresha iyi turufu yo gukoresha aya mafaranga, bakayazana. Ubona uburyo afunze, uburyo byateguwe, biragaragara ko hano hantu harimo akantu nakwita nk'agatego. Aya mafaranga wayazanye ninde? Yagejeje gute kuri uyu musirikare uyoboye ingabo muri kano gace? Ese niba koko uyu muntu ashobora kuzana amafaranga akageza kuri uyu Wazalendo uyoboye izindi muri kano gace, urumva bitaraba byinoroshye kuba byarakozwe mu mujyi wa Bukavu, byaranakorwa no mu mijyi nka Bugoma, kuki bitakozwe mu yindi mijyi? Ni ikintu cyumvikana ko rero hano hantu harimo akantu k'agatego cyangwa se k'agakino nakwita ngo ni umukino wa gisirikare, niko nabyita. Kuko kugeza uyu munsi none niba ushobora kumbwira ngo umuntu yazana amafaranga akahereza umusirikare akamubwira ati noneho nawe akavuga ati ntabwo ndi buyafate, akayashyira abaturage ati mwa baturage mwe reba bari kunyinginga ngo bampe ruswa kugira ngo mbagambanire. Hano hantu harimo akantu k'agatego gakomeye cyane. Nk'uko mubibonye reko bikoze kugeza uyu munsi wa none, Kabila niwe bari gushyira mu majwi uko mubyumvishe muri iriya nkuru, kandi Kabila ari kumwe na M23 kugeza uyu munsi wa none. Kandi byakwitwa ko nyine M23 ifatanyije na Kabila batanze ruswa ku basirikari ba Wazalendo kugira ngo bahereze inzira M23 ifata umujyi wa Buvira mu buryo buyoroheye. Reka babwire ko abasirikare bo muri Ituri, mu ntara y'Ituri, batangiye kwinubira uburyo igisirikare cyabo kiyobowe mu rwego rw'igihugu, na cyane ko bavuga ngo ibice bimwe na bimwe nko mu bice bya Goma n'ahandi uburyo byafashwemo nuko abasirikare batari bitaweho. Ugiye no kureba uburyo urugamba rwagiye rugenda guhera Bunagana kurinda ugeze Bukavu cyangwa Kamanyora, biragaragara ko mu by'ukuri igisirikare cya Kongo kitigeze kijera discipline, kitigeze kimenya uburyo bwo guhemba abasirikare. Kuko kugeza uyu munsi niba FARDC yohereza avango Kisekedi yohereje amafaranga yo guhemba abantu bari kuri front, bari ku rugamba, kuki amafaranga atigeze atangwa mbere? Kugeza ubwo wasangaga umuntu ahembwa amadolari 100 ku musirikare, mu gihe ufite abamilisha cyangwa se abagurwa, aba basirikare b'abacancuro. Umucancuro umwe ahabwa $5,000 by'idolari ku kwezi. $5,000 by'idolari ni amafaranga menshi, kandi akagenda yitwaje ku mufuka, we bayamuha cash. Urasanga uyu muhungu uri kurwanira igihugu, yitwa ko ari kurwanira igihugu, ari guhabwa amadolari 100. Ufashe igisirikare nabi. Ntabwo ushobora kumbwira ngo uzafata igisirikare nabi ngo wizere ko uzacyura intsinzi. Reka urebe, fata wenda n'urugero nk'uyu musirikare cyari kuganira avuga ati ni gute wambwira ngo abapfakazi leveve, abapfakazi b'abasirikare biciwe ku rugamba babayeho nabi, bari kuburana imishahara y'abasirikare y'abagabo babo, bari kuburana imperekeza z'abagabo babo, nta kintu kimwe byeze bikorwa. Wanavuga ko yanagerageje kuvugana na Kisekedi amubwira ikibazo cya gisirikare kiri muri bice, abasirikare bari kuburara. Ujye ubona abasirikare ba Kongo bari guhungabahungana ibisafuriya by'imbyiro byuzuye ubukoko by'ubugari, kubera ko bafashwe nabi, kurya nabi, umusirikare urya nabi, wambara nabi, ntibagira inkweto, ntibagira iki. Ni abasaza bafite imiryango bagakwiye kubeshaho. Mu kigo cya Kansayi, nimba Kansayi hariya muri za Bukavu, wari uzi ko wasangaga umugore n'umugabo babana mu kigo cya gisirikare, ugasanga banabyariyemo, bafitemo n'iduka, harimo abantu bagiragamo amaresitora, harimo n'isoko ryo gucuruzamo inkweto mu kigo cya gisirikare à l'intérieur.
disipurine mu bigo bya gisirikare yari yarabuze muri Congo. Icya kabiri n'abasirikare ubwabo gufata uturuswa, gusambanya abagore, ibintu byo kunywa chambre cyangwa se urumogi, ibi bintu byatumaga bituma igisirikare gitakaza credibility, ndetse by'umwihariko bikanatuma n'umwanzi ukeneye kubatera bimworohera cyane. Ni nacyo kintu rero kiri kuba by'umwihariko kuri aba bantu bo muri iyi turo, bati nta muntu uzegura intwaro ngo agiye kurwana mu gihe cyose ibintu ibi n'ibi bitarasubizwa. Kuko niba bavuga ngo dufite ikibazo cy'imiryango y'abiciye ku rugamba uyu munsi wa none babayeho nabi, abana babo babayeho nabi, ni ikibazo. Reka twumve uyu musirikare abisobanura, maze ngaruke tunasatira umusozo, na cyane ko mwene iki kiganiro ntaba nkeneye ko kiba kinini cyane, nkeneye ko tukigira kigufi kugira ngo abantu bakomeze kunyurwa no kuryoherwa. C'est toujours ce problème-là d'identification des veuves. Vous savez, depuis des années, nous avons toujours ce problème-là d'identification des veuves. Et récemment, là, nous avons eu une équipe de l'IG, l'inspectorat général, qui est arrivé ici pour identifier les veuves. Mais malheureusement, c'est chaque fois qu'ils passent ici que nous avons après des retombées comme celle-là. Et vous savez que nous sommes dans une zone opérationnelle. Nous sommes dans une zone opérationnelle, on ne peut pas venir nous distraire, on ne peut pas venir nous affaiblir avec ce genre de problème-là. On ne peut pas être dans une armée, chaque jour on a toujours les mêmes problèmes. J'étais ici, j'avais dénoncé devant le chef de l'État, commandant suprême, la première fois qu'il est arrivé ici. J'avais parlé du problème d'effectifs. J'avais parlé clairement des problèmes d'effectifs. Les gens ont dit tout ce qu'ils voulaient. Mais nous avons eu les conséquences. Je crois que tous ceux-là qui étaient à Goma, tous les commandants qui étaient à Goma, ils connaissent de quoi ça retourne. Des régiments qui n'étaient plus des régiments. Personne, on a donné des rapports et tout, mais rien n'a été fait. Là où il fallait avoir 1200 personnels, on a 300, on a 400. Et jamais ces gens-là ont été mis en cause. Alors aujourd'hui, ça revient encore la même chose. Alors que nous n'avons pas encore fini ce problème-là de personnel militaire. Bon, voilà, maintenant, aujourd'hui, c'est encore les veuves. Et malheureusement, cela se passe dans une zone opérationnelle, ce que je ne peux pas accepter. Nous sommes au XXIe siècle, je crois qu'il y a des choses que nous devons arrêter. On ne doit plus parler de ce genre de problème. Les contrôles là doivent être des contrôles sérieux. Et le contrôle, si le contrôle est sérieux, on va voir le résultat. Un militaire qui est au front, comme maintenant là, nos militaires sont en train de combattre là, le CRP M23, la milice de Thomas Lubanga, qui est, n'est-ce pas, allié au M23. Nos militaires sont en train de mourir. Mais s'il y a un militaire qui est devant l'ennemi, il apprend que les veuves ne sont pas payées. Pourquoi est-ce que ce militaire-là va se sacrifier? Il va dire le jour où je vais mourir, ça sera la même chose pour mes enfants. Ça touche vraiment au moral militaire. Ça touche au moral de ces combattants, de ces hommes-là qui sont vraiment à la ligne de front. Comment est-ce qu'ils vont combattre s'ils savent que s'ils meurent, à leur mort, on ne va pas s'occuper de veuves, qu'on va traiter leurs veuves comme on est en train de le faire aujourd'hui, qui vise à déstabiliser toutes les opérations. Ça vise à déstabiliser. Moi, j'ai eu l'information depuis le matin que ces femmes allaient se pavaner sans habits dans la ville. Imaginez-vous qu'elles aient fait ça, qu'elles le fassent maintenant. Vous pouvez vous imaginer les conséquences? Alors que moi, en tant que commandant des opérations, je ne suis pas dans cette chaîne. Aujourd'hui, les militaires mangent 15 jours. Les vivres pendant 15 jours. Mais allez au ministère demander combien d'argent on est en train de donner pour les vivres. Aujourd'hui, les fonds, je ne sais pas moi, quadruplés, ou je ne sais pas, les militaires doivent manger 3 fois. Mais quand ils ne mangent pas, et surtout ici au front, on pense que c'est qui? On pense que c'est moi. Quand les militaires ne sont pas payés, les gens, le commun de mortels pensent que c'est le gouverneur. Alors que je ne suis pas dans cette chaîne-là. Moi, je suis là pour les opérations. C'est vrai, je représente l'armée ici. Mais moi, je suis là pour la chaîne, la mise en œuvre. Et la mise en œuvre, c'est le combat. C'est tout, la guerre. Et l'autre chaîne, la logistique et l'administration, ça c'est à la région militaire et ainsi de suite. Donc ces choses-là doivent être claires. Ça doit être clair. Et on n'a pas le droit de nous déstabiliser avec tous les problèmes que nous avons. On n'a pas le droit de nous déstabiliser en ce moment.
muramwiyumviye rero uyu musirikare byagarukagaho yavugaga ku bijyanye no kuba ahangaha abasirikare babayeho nabi by'umwihariko anagaragaza ko mu by'ukuri badakeneye kuba bakwiyemvuvinga mu rugamba urwo arirwo rwose mu gihe cyose bitabanje gukemuka ibibazo bagaragaza. Kongo niyo nyine Kabila ni batangiye imirimo yo gutangira gushaka uburyo yinjira igisirikare cyane ko cyinshi gifitemo akaboko, ariko buri abawazalendo benshi basa naho bakiri urubyiruko nkuko n'ubundi izina ryabo ribivuga, bwabo ntabwo natekereza ko Kabila yabasha kubinjirira cyane kurusha uko yakwinjira abajenerali bari ku butegetsi, yahaye amajenerali, yahaye amapeti, aba yabashije no kugaburira no guhesha imitungo itandukanye muri kiriya gihugu, ababo bamwumvira kurusha uko abawazalendo bamwumvira. Nacyo cyane ndi kuvuga ngo kugeza ubu Kabila niba mu by'ukuri ubushize ndi kuvuga ngo ni umwe mu bantu bahombeye Kongo, ni igihombo kuri Kongo. Kabila ni igihombo kuri Kongo niba adashobora gufatanya na Tshisekedi ngo bubake ubukungu, bubake igisirikare, ngo bubake ejo hazaza h'abanyekongo, ahubwo akaba yubwiwe uyu munsi wa none ushobora kuba ari ku ruhande rutavuga rumwe n'ubutegetsi, yamaze kujya muri opposition ku rwego rwo kuba yanajya kuwo bari kwita umwanzi. Aho ngaho ni ikibazo, ariko nabwo navuga ngo yaba ari choice nziza mu gihe icyo ari cyo cyose byamuhira, kuko buriya Kabila ni umwe mu bantu ntatekereza bize, banazi gutera imibare muri politiki, ni umwe mu bantu bazi amabanga y'iki gihugu, ni umwe mu bantu bazi guhera ni umwe bazi uburyo ise yishwe, urabyumva. Buriya ashobora no gusanga ise wa Kabila yarabaye igitambo cyo kugira ngo Kabila ajye ku butegetsi. Uyu munsi wa none ushobora gusanga uyu munsi wa none Kabila ubwiwe yaratanze Joseph nk'igitambo kugira ngo Kabila fisi ajye ku butegetsi. Iki rero ni kimwe mu bintu n'uyu munsi wa none bitarasobanuka, kuko niba yaragiye ku butegetsi cyangwa se akimara kujya ku butegetsi agahita babarira akanafungura abakekwaga kuba baramwiciye se, akaba ari we muntu wa mbere afata initiative kugira ngo ashakishe n'abandi ngo arebe ko yabashyira imbere y'ubutabera, ahubwo n'abari bari burimo bose akabarekura. Ikindi kuba ari we muntu kugeza umunsi wa none unagaragara ko yahise ajya kwifatanya na M23, ni umwe mu bantu navuga ngo ukomeye ugereranyije n'abandi bose, kuko nk'aba Maître Moise Nyarugabo uyu munsi wa none bavugiraga kuri social media ntabwo bari bakageza mu mujyi wa Goma, ariko ejo twabonye mu mujyi wa Goma bari kuganira na Kabila, twabonye n'abandi batandukanye. Aha rero navuga ngo Kabila kuba byonyine yaragiye kwifatanya na M23 ni ikimenyetso simusiga nk'icyo mugenzi we yamushinjaga cyuko ari umwe mu bantu bafite akaboko muri M23, ndetse yewe no kugaragaza ko by'umwihariko afite inyungu nyinshi akeneye muri bice byo muri iki gihugu cya Kongo, nubwo nanga bavuga ko bakeneye gufata Kinshasa bagakuraho ubutegetsi bwa Tshisekedi bakimika ubwabo, ariko mu by'ukuri ikigaragara cyo nuko Kongo Fayulu we ejo ndarabivuze, Fayulu yavuze ko icyo bakeneye ari ukwicaza Tshisekedi, akicaza Kabila, akanicaza ndetse na nanga abagabo bagatatu bakaganira bakareba ibyo bapfa bakabivana mu nzira kugira ngo Kongo ibane amahoro. Ndetse yewe twase tunabona Tina Salama umuvugizi wa Tshisekedi yishimira cyane kuba uyu mugabo abashije no breaking silence akavuga iki kintu. Ndavuga by'umwihariko uyu Fayulu. Reka turebe Tina Salama icyo yabivuzeho, kashake Salama ndi gushaka tweet y'uyu muvugizi wa Tshisekedi uyu Tina Salama, yego namugezeho, ari kuvuga uburyo bishimira Fayulu kuba byonyine yaremeye aka kantu ko ndabibonye. Le président de la République salue le patriotisme et le sens d'engagement pour la cohésion nationale affiché par Martin Fayulu et affirmé sa disponibilité à la rencontre pour sauver la République de la prédation qui menace nos institutions et notre intégrité territoriale. Ati perezida rwose nawe yemeye kuba byonyine yajya mu biganiro, nawe arumva ibiganiro bikwiriye birumvikana. Aha rero navuga ngo kugeza ubu niba Fayulu ashobora kuba abyuka mu gitondo akavuga ati ngenda abona hakeneye ibiganiro byo guhuza Kabila, Tshisekedi ndetse na Nanga bakaganira kuri iki kibazo, na cyane ko yavugaga ngo arabona
arabona balkanization yahoraga ivugwa guhera mu myaka za 60 noneho uyu munsi yaratangiye. Byumvikana ko noneho bakeneye gusova igihugu cyabo nkuko Fayura bivuga, ariko by'umwihariko turebeye hamwe Tshisekedi niba nawe yemeye kwicarana na Kabila nanga ahangaha niho ruzingi, ariko byanagorana. Nanga washyiriweho igihano cy'urupfu yajya kwitega umuntu wamushyiriye icyo gihano. Uyu Joseph Kabila wakuriyeho ubudahangarwa anahuye nawe si ntiyahita amufunga. Ibyo ni ibintu bitandukanye rero by'umwihariko byanatuma n'iki kiganiro kitanashoboka, nkuko mugenzi wanjye Tewosi ejo bundi twaganiriye yavugaga ngo ukwezi TV avuga ngo ntabwo byashoboka ko iki kiganiro cyanakunda ko kibaho bitewe n'uko bwabyo buri wese afite inquiétude cyangwa se afite igihunga cy'uko yahura na Tshisekedi ibyamubaho ntabwo byamworohera. Nicyo kintu ntekereza cyanatuma n'ibi biganiro bidashoboka. Reka mbashimire mwese mukunda ibiganiro bya The Point Africa, mukomeze mugire ibihe byiza kandi Imana ikomeze ibihaza uburame, ibiha amahoro n'amafaranga. Ciao ciao.